inzira y'umusaraba twabayemo ni inzira ikomeye cyane, ni inzira yari igoranye, twari abana batoya ariko twari abana bamwe bafite ubwenge, abandi bari ibitambambuga. Gutanga ubuhamya rero navuga ngo ni ukwereka isi yose, ni ukwereka Abanyarwanda bose ko Jenoside yateguwe kandi igashyirwa mu bikorwa. Jenoside itangira iwacu twari abana bagera muri 7, twese twabaga mu rugo harimo n'abashyingiwe, ariko siko twese twabashije kubaho. Ari umwana mutoya barahunze bajya ku misozi, abandi bajya mu kiliziya, ariko njyewe sinabashije kujya kuri iyo misozi cyangwa mu kiliziya, nerekeje ijya kuri komine kuko nari ntandukanye n'ababyeyi banjye, ntandukanye n'abavandimwe. Twageze muri komine, harimo Abatutsi benshi bari gushyira muri komine, turagenda badushyira muri komine. Mu matariki 22/21 z'ukwezi kwa 4 za Kibungo na Bugesera bari baratangiye kwica. Ku Ntara y'Amajyepfo ho byatangiye, navuga ngo byatangiye hashize iminsi, kandi bari baratangiye kwica. Badushyize muri komine, ubu cyahoze ari komine Muyira. Muramo ni umumama yaranzi, ariko njye sinari nzi Abahutu icyo ari cyo n'Abatutsi icyo ari cyo. Umumama arambwira ngo ninsimbuke igipangu njye kwa mushiki wanjye. Nari mfite mushiki wanjye mukuru, yari yarashatse umugabo utarahirwaga w'Umuhutu. Narasimbutse ndirukanka, hari nimugoroba bishyira 12, ndirukanka nerekeza kwa mushiki wanjye. Ngeze imbere ku gasantere kari kari imbere bita mu Kabirembo, nakubitanye na bariyeri. Yewe ariko ntago numvaga bariyeri icyo iri gukora aho ngaho, ariko nari maze kumenya uwo bari guhiga uwo ari we, kuko numvaga ko bari guhiga Umututsi. N'ubwana bwacu niki twari tuzi uwo bahiga uwo ari we. Barampagaritse bampagarika kuri bariyeri, barambwira ngo ngiye hehe, banyicaza kuri bariyeri, babwira ngo ngiye kwambara ubukeye, mbara ubukeye ari muramu wanjye. Umugabo umwe avamo aravuga ngo nagende tuzamusangayo, baranyihorera ndagenda. Gihinguka mu marembo kwa mushiki wanjye, yarambonye araturika ararira. Arambaza ngo mu rugo bari hehe, ngiye numvaga ko mbasize muri komine bapfuye, namubwira ngo mbasize muri komine. Arambwira ngo ninjye mu nzu kandi nceceke. Muramu wanjye araza arambwira ngo ninjye mu nzu kandi nceceke. Banshyira mu nzu, bamaze kunshyira mu nzu, muramu wanjye arambwira ngo sinzi niba muzi umutiba mwese abankurikiye, ariko abenshi murawuzi. Anshyira mu mutiba, umutiba ni igitebo kinini bashyiramo ibishyimbo cyangwa amasaka, hejuru ashyiramo imyenda. Arambwira ngo nzajye mba muri uwo mutiba. Namazemo iminsi 2. Ku munsi wa 3 ngiye kubona mbona undi mushiki wanjye na waraje, bari baramukubise, yageze ku Kanyaru bahunga ari kumwe na mushiki wanjye wundi mukuru. Mushiki wanjye we yari atwite inda y'amezi 8 ari kumwe na mukecuru, baramufata bamubagamo wa mwana, bamusatura inda, bahereza umwana mukecuru bakira umwuzukuru. Mukecuru yafashe wa mwana aramukikira, undi amuryamye mu ruhande yapfuye. Bata mukecuru baramukubita bamujugunya mu Kanyaru. Wa mushiki wanjye wundi nibwo yayirukanse arabasiga ahita aza kwa muramu wanjye aho nari ndi. Ubwo twari tubaye 3, bashiki wanjye 2 nanjye wa 3. Ku munsi wa 5 hahise haza abandi ba mama 2 kwa muramu wanjye aho ngaho, baje kuhihisha nabo. Batubaye Abatutsi bari muri urwo rugo twari tubaye 5. Muramu wanjye aravuga ngo bari guhiga abahungu,
noneho no kuva mu mutiba akajya ku musozi hejuru aje ari kujya mu ishyamba. Bamvanye mu mutiba, muramu wanjye aragenda ancukurira umwobo hejuru mu ishyamba anshyiramo. Maze kunshyiramo arambwira ngo sinzavemo, bazajya banzaniramo ibyo kurya, ubundi ngume muri wa mwobo. Ko nakamanutse muri wa mwobo yacukuye, nagiye nicaramo hejuru agerekaho ibyatsi nibera muri wa mwobo. Imvura yaragwaga ikansanga muri wa mwobo, nkararamo nkirirwamo. Navuga ngo ni urugendo rukomeye cyane kubona umwana w'imyaka itandatu ari mu mwobo atenyaganyega, bamuzaniyemo ibyo kurya. Mushiki wanjye yarazaga akambwira ngo ntuzave mu mwobo, umenye ko abatutsi bari kubahiga. Ndibuka ko bigeze guhiga mu ishyamba bahiga abatutsi, bahigishaga imbwa. Imbwa zinyura hejuru ziragenda, yewe nabyumvaga ndi mu mwobo. Nabayemo nkazajya mva mu mwobo rimwe na rimwe, nkagenda nkicara ku ibuye mu ishyamba nkota akazuba, imvura yaguye nkongera nkasubira muri wa mwobo. Bigeze aho mushiki wanjye aravuga ngo aho gupfira muri wa mwobo niyumvemo. Akaba umugabo wabo wari uhari, murumuna wa muramu wanjye, yari azi ko nahaje, azi ko hari n'abashiki wanjye. Yari interahamwe ikaze cyane, yari interahamwe yajyaga kwica ahantu hose ku musozi wa Nyamure kuri komine Muyira. Yigeze kuva kwica ahantu bita kwibambiro, bahiciye abadamu gusa, nta mugabo wari urimo. Kwibambiro bahiciye abadamu gusa bagera muri 300. Araza abwira mushiki wanjye ngo niwe urariwe. Mushiki wanjye yari atwite, aramubwira ngo numara kubyara nzaza nkwicire ubwanjye. N'ubundi twari twamubwiye ko atazashaka umututsi arangara mushaka. Mushiki wanjye rero agahinda karamwishe, abonye ubuzima mbayemo mu ishyamba, abonye ukuntu imvura inyagira, aravuga ati va mu mwobo uze mu rugo. Yaje kumfata, aza kumfata muri wa mwobo, arambwira ngo nimvemo mvamo. Arambwira ngo we aramanuka mbere, jyewe nze nyuma ye. Aramanuka kuko urugo rwari rwegereye iryo shyamba, jyewe nza nyuma ye. Ubwo nakamanutse rero hari umuhanda ahagana hasi, harimo intera hamwe zirambona ndi kumanuka. Naramanutse nkicara mu rugo neza, nkicara ku ibaraza numva abantu bagose urugo. Bamaze gukota urugo, ntitwari tubizi ko bari gukota urugo, abandi bahagaze mu marembo tutababonye. Mushiki wanjye barababonye abarambwiye ngo Teofiliwe irukanka. Nari narahahamutse, nahise nirukanka nyura mu gikari nsimbuka urugo. Urugo rwo mu cyaro muraruzi, ni ibikenyeri n'imbingo, banikubise hasi baroraguye, banyirukansa inyuma. Bari benshi cyane, bari bavuye kwica kuri komine uko bagatoye umurongo baza mu muhanda, babona manuka bahita baza kundeba. Narirukanse banyirukankaho afite impiri, amacumu, amashoka, ndirukanka. Nari nzi kwirukanka cyane, umwana burya bazi kwirukanka cyane. Ubw'amahirwe makeya manuka mu rutoki nsimbuka umuringoti, bandi ho bamvugiriza induru, abo hakurya nabo bavuza induru, manuka mu kabande hasi mu gishanga. Nari nabasize, uw'imbere yayankurikiye cyane yirukanka, nyerera ku mutumba mpita nikubita hasi. Nikubise hasi abangezeho abaramfashe. Nari narangije kubikinya nagitaka, baranzamuye banjyanye muri rwa rugo. Bamaze kunjyana muri rwa rugo, babafashe mushiki wanjye na muramu wanjye nasanze bamuziritse, babandyamishije hasi. Cyanjye baramubwira ngo icara hariya tuzaza kugufata maze kutubyarira umwana wacu. Muramu wanjye nawe bamwicaza ku ibaraza, banjyamisha mu rugo. Maze kunjyamisha mu rugo, bankoraho uruziga. Byari navuga ngo byari agahinda gakomeye. Jyewe nageze aho numva ubuzima burarangiye, numva ubuzima burarangiye.
baramfashe baravuga ngo kana kagahungu kazabyara inyenzi nta kindi twagakorera niyo twamureka tukamuca ubugabo bwonyine bashyuhije icyuma bamaze gushyushya icyuma bavuze induru bamwe bazana urupapuro babwira mushiki wanjye ngo nasinye ko ngiye gupfa na muramu wanjye arasinya ko ngiye gupfa nayo banyambuye ubusa mpagaze imbere yabo cya cyuma kiza gishashagirana bose bavuga ngo ni mu mukebe bose ariko batera hejuru ngo ni mu mukebe mwarimu wanyigishaga yari arimo aho baze umuntu wakwigishije aguha uburere ari uza mu gitero cyo gushaka kuvaniraho ubuzima umva ngo nawe angiriye impuhwe arababwira ngo mumuneke kumukeba ahubwo mufate umuhoro mu muteme nibyo byiza bamwe baravuga ati ntabwo twamutemera muri uru rugo ahubwo tumujyane barambwira ngo nimpaguruke ndahaguruka babiri bajya imbere n'abandi bajya inyuma bose ya hagati yabo turagenda kandi nimugoroba bishyira saa moya nagiye hagati yabo bajya imbere turagenda tugenda nka metero nk'ijana turenze nka metero nk'ijana w'inyuma ahita abwira uw'imbere ngo ariko ubundi turamurenza hano tumujyana hehe twamutemeye hano ariko bari bageze ku mwobo n'ubundi bashakaga kunagamo w'inyuma yesa nkubita imiri mu mugongo bitangwa ku w'imbere uw'imbere ahita ahindukiza ikirenge ko nakamuguyeho ndongera ngo ku w'inyuma ngo nubitse umutwe ndamwibuka yambaye umupira utukura yari afite umuhoro mushyashya kabisa ushashagirana uko nakunamye hari abantu bajya bavuga ngo jenoside ngo ntiyabayeho bapfobya ariko iyo mbona inkovu nkabona uko bangeze bafashe umuhoro ko nakaryamye hasi bahita bankubita hano inyuma bakubisemo imihoro itatu nahise nikubita hasi mpita mpfa bahise bamfata bahita banjugunya muri wa mwobo wari munsi y'umuhanda bahita bagenda nabaye muri wa mwobo saa moya saa mbiri saa tatu mushiki wanjye na muramu wanjye ngo batekereza yuko yenda baba bantaye mu muhanda bantemeye mu muhanda baza muri wa muhanda bahurirana yuko ndi muri wa mwobo ndi kuririra muri wa mwobo kuko narababaraga cyane bumva ndimo mushiki wanjye muramu wanjye aramanuka araza mvanamo banshyira mu mugongo banjyana mu rugo rw'inkotanyi zari zigeze za Bugesera namaze hafi icyumweru tuba mu nzu abandi bari guhunga bazamuka noneho ubuzima bwari bukakaye bwari bugeze mu buzima bwo kuba mu Masaka barantemye igisebe kimaze kubora mushiki wanjye yajyaga nkandisha imibirizi n'imibiravumba agakanda kuko nta muti nta nubwo banteraga ishinge ni make bari bategereje ko mbora nkapfa ubundi nabo bagahunga bakagenda mushiki wanjye ntabwo tuzamuhungana tuzaguma mu Masaka mushiki wanjye yari atwite muramu wanjye barahunga baragenda nyina aragenda bakuru be baragenda mushiki wanjye nambaho aravuga ngo ntahujya ubwo hari harimo intambara y'amasasu bari gufata Nyamata bazamuka Nyanza mushiki wanjye aribwira ati tujye mu Masaka tuve mu nzu tujya mu nzu twabayemo iminsi itatu imvura itunyagira mushiki wanjye ashyira mu muringoti maze kunshyira mu muringoti ndibuka ko imvura yaguye inyoza ye zaraje mu gisebe mushiki wanjye azajya avuga ngo
kumbona ugiye gupfa nkamubwira ati ndapfuye ariko ntabwo naje gupfa najyaga mfata nkavanamo inyo mu gisebe nkajugunya mushiki wanjye akahambira agahambira umutwe mushiki wanjye aje kubyarira mu masaka turi kumwe mushiki wanjye arambwira ati ndapfuye ubwo twari turi mu masaka abantu bose barahunze ari twebwe dusigaye mu masaka mushiki wanjye ati ndapfuye nanjye ati ndapfuye imvura ituriho imbwa ziba ziraje zirukanka zikurikiye umunuko aho nari ndyamye mushiki wanjye azitera amabuye zanga kugenda arwana nazo zanga kugenda ubwo niko nawe ameze nabi twabayeho mu buzima abantu bajya bavuga ngo nyir'umuringa kuki useka ndababwira ati ngomba guseka kuko hari igihe nageze nsinseke abantu bose babona nishimye babona ngenda mu muhanda bakavuga ati nyir'umuringa kuseka utakagombye guseka twabaye muri ya masaka mushiki wanjye yigira inama yo kunyica umutima uramubwira ngo ntumwica azabaho byari ibintu bikomeye cyane badutera gerenade turi mu masaka gerenade iraduhusha afite uruhinja rukarira uruhinja rurira mu masaka ntunaruhoza ngo twumve yari afite igitenge kimwe n'ijipo yaruhekagamo ni mu mvura ariko ntabwo yabashije kubaho nawe twabaye muri ya masaka inkotanyi nizo zatuvanye bono majya avuga ngo inkotanyi zampetse mu gitenge inkotanyi zo zampetse mu gitenge zimvana muri ya masaka inkotanyi yaraje ibonye ukuntu imeze iravuga ngo kuva natangira urugamba mbonye umuntu ugihumeye kumeze gutyo banjyana muri komine batuvanye muri ya masaka baranyoza baranyomora nari narafatanye ntabasha n'ubureba amaso ye yarafatanye umutwe warabyimbye mushiki wanjye arahambira imbimbiri igitenge umutwe wose turagenda tujya kuri komine tumaze kujya kuri komine tuhasanga inkotanyi n'ubuzima bantera inshinge baradoda uko badodaga inyama zaracikaga badoda inyama zigacika bageraho baravuga mushyiremo ipamba na pereserine byonyine ubundi muzirike muryamishe hariya nakira azakira napfa azapfa niwo mwanzuro bari bamaze gufata bandyamisha aho ngaho bamaze kuhandyamisha kubw'imana yaturinze bagenda bantera inshinge ngenda byimbuka ariko nagendaga mfashe ijosi naretse gufata ijosi 96 iyo narekuraga ijosi yaratarakaraga turi mu masaka mushiki wanjye yampaye amazi amanuka inyuma inkotanyi zaratubohoye turiho turakomeye bamvura kuba ubushobozi bwari bumeze baramvura ariko ntibamvura neza ngira ibibazo nyuma ubuzima bwa nyuma yo kuba umuntu yo kurokoka bwari ubuzima noneho bwo navuga ngo ni ubuzima bwo gusara ubuzima bw'igisebe cyakiriye hejuru ubuzima bw'igisebe kitakize ubuzima bw'imitsi yacitse nize segonderi navuga ngo ndushye mbabara inkotanyi 2014 ejo bundi ngewe ntangiye ubuzima ubu niyo ngitangira ubuzima abantu bafite ibikomere abantu bafite ibikomere byatewe na jenoside byanze gukira batangiye ubuzima ejo bundi navuga ngo ubuzima bwabo niyo bugitangira nageze ubuzima bamaze kumbaga ejo bundi 2014 ejo bundi nahoraga umutwe undya ndira mvuze induru nkajya kwa muganga Faisal bakabura indwara ariko hari harimo amashyira agiye gutusha ku bwonko nari ngiye kurwara paralize ariko ndashima Imana ko ntarwaye paralize hari Imana ikiza
natangiye kudedemanga ariko barambaze bya bindi byose birakira komera uriho uyu munsi ndetse hari n'abandi bariho Imana ikomeze iduhe umutima wo kwihangana kandi wo guharanira ko ibyabaye bitazongera kuba urakoze cyane Theophile kandi ukomeze wihangana ariko ukomere niyo mpamvu twibuka kugira ngo amateka atazasibangana hashize imyaka nyinshi cyane twibuka abacu bazize uko bavutse bavukijwe ubuzima bwabo bapfuye urw'agashinyaguro tubibuke ihorere ihorere Rwanda ihorere gihugu cyacu warakubititse warababaye ariko ntibizongera kubaho ukundi ihorere ihorere Rwanda ihorere gihugu cyacu warakubititse warababaye ariko ntibizongera kubaho ukundi ariko ntibizongera kubaho ukundi ariko ntibizongera kubaho ukundi ariko ntibizongera kubaho ukundi.